Allez, d'agacé, agacé, te dirigé. On en a les Hablaise. À la coup de champ, Blaise. Non, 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 non. One on one, nous sommes à Pira. Autera, coup, hande, gâteau, tchane. On en a aussi. Uzuru yagomba gutera. Ibitego byaje kugira mu minota kuva ku 15 bikabura gucenga neza cyane. Onana aragashibura shira umupira ku gituza ariko yararirimbye. Nimero 10 mu mugongo no mu kigo mushya cy'Ipan Sport. Onana koroje gutera penalty. Musore passa aho rwose mu gihe budasanzwe. Arusha intango myuga y'ikipe cy'Ipan Sport. Ndetse kandi acheo kimbere muzamu ikipe ya Chelsea Sport bamukore ikosa onana wita kuma onana rite gitego irimira mwataka byo kurwego rwejuru Irans the teacher Irans the teacher the teacher aragucenga the teacher babiri the teacher batatu the teacher cyana neza cyane umutwe kwa onana onana esom gucenga neza cyane onana terumpira pira prasare ashaka igitego ari ariko pira chance za mbyandori aterumpira muremure cyana neza cyane vuba vuba reka tre onana tanga pass vuba vuba onana aragucenga go farare mpira pira chance za mugatoya combinazione nziza cyane y'abasore kipe ya Rayon Sports bahanana. Ter mpira vuba vuba kwa onana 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 bamutereka hasi umusifuzi ni penalty tanga penalty reka turebe onana onana tango atsinda igitego ariya ku mpira hawe neza cyane kimupira yatafata neza umwe mu bazamu
bagira degajoma nziza atashyo gero cyobakaria umupira rutangijwe na kwizera Olivier ushira kwa Onana Leandre sinaneza cyana tanga passe ya matano bucyaria tanga passe y'ikinyejana aria passe nziza cyane Mairo Dinjak ahita ashyira muri file umwata gutangiye kwigarura imitima y'abakunzi ba Rayon Sport ishema bongeye kuri igarurira bana confirma ko umukino wa Bugesera bagomba kwitsinda byanga bikunda icyizere mu bakunzi ba Rayon Sport kirongera kirazamuka mutaramo uwitwa Kwizera Olivier ukoze degajoma impecable za degajoma avuga ko umupira ruvuye kwa Maxime Onana akora controle neza umupira umera nkuguye mwibase direct Onana banje kuroba umuntu witwa Eme amwambitse ikanzu ayindi rushe ari ibintu kera bajyaga bavuga ni rushe n'urushye ubundi Celestari Hangana, rouge non rouge. Oh, non è rouge, c'è rouge. C'è un rouge mérité. Rouge non rouge. Le cartons rouge, ouais, non, quand même. Non, non, non. Il carton rouge. Willy et son mari André Onana. Chargon, il va tourner, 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 il va uzemo umutsi yariya ariko dore elimination do buryeme nabakinyi cyabari gitego cyiza cyambere muri champion gapira neza cyane areba Pascal uburyo ahagaze arangije ahita mutera uvati reka tora gucenga esombo bamutereka hasi ni penalty hariya penalty hariya penalty Onana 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 reka turebe derfe musikira niba reka turebe Onana tera go Onana, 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 Onana,
arega kuri gisa imbere izamu Hussein ari wenyine yarafutura na onana onana ragutere katura mwe babiri batatu batanu gatatu cho kosa kaonana serenza irakomo onana ragutera cho koneri kepa terbe ataki cho onana onana onne kuri onana ara pichani karutina